knows there is pain in this life. We've all seen our share of tears. But I choose to live on the positive side, and I won't be held hostage by fear. I'm a prisoner of hope, bound by my faith, chained to your love, locked up in grace. I'm free to leave, but I'll never go. Yesa shingebene data shituzo musaraba tagira ngo munyemerere tukomeze twumva ijambo ry'Imana dusanga mu rwandiko Pawulo yandikiye Tito ishe cyawe cya mbere umurongo wa mbere. Ariko tugiye kubanza turebe ukuntu yivuze, turaza kureba amagambo abiri akomeye hano. Yavuze ngo imbata n'intumwa. Ayo magambo abiri muyatekerezeho, turayagarukaho. Reka dusome umurongo wa mbere ishe cyawe cya mbere urwandiko rwa Tito. Haranditse ngo Pawulo intumwa yabanje imbata, Pawulo imbata y'Imana n'intumwa ya Kristo Yesu, mbiherewe kwizeza intore z'Imana no kuzimenyesha ubwenge bw'ukuri guhuje no kubaha Imana, niringiye kuzabona ubugingo buhoraho ubw'Imana itabasha kubeshya yasezeranyije uhereye kera kose. Reka subire kuri ijambo. Ijambo bita imbata mu Kigiriki bavuga duros, mu Gifaransa bakavuga esclave, Swahili bakavuga mutumwa. Ni imbata slave ni ukuvuga ni imbata. Uyu nguyu muri iki gihe cyacu ntabwo wabyumva uko bivuze, ariko mu Kigiriki bavuga ngo duros. Rero uyo bitaga umuntu imbata yabivuga, Pawulo yavuze ngo ndi imbata, wabivuga mu Kigiriki cyo kuba ari duros, ni ukuvuga ngo ni igice avuze. Abo yandikiraga babaga bazi icyo avuze. Iyo wabaga uvuze imbata mu gihe cya Pawulo ukavuga n'intumwa mu gihe cye, byabaga bivuze amagambo akurikira. Ijambo rya mbere kuba imbata, imbata yari mu ntoki. What they don't understand, but I know what's true in my heart. Now I can't control what's out of my hands, but I can lay back in your arms. I'm a prisoner of hope. Imbata yari umuntu uje uriho rwose, ufite ingingo zose, uriho nkuko nawe uriho, ariko nta kintu atagira ubwigenge, ahubwo yaraguzwe n'undi. Kugira ngo ube imbata yabaga bifite uburyo inzira nyinshi byanyuzemo. Ushobora kuba waraguzwe ku isoko, kuko bacuruzaga abantu mu gihe Pawulo yandikaga. Ntabwo uburenganzira bw'ikiremwamuntu buriho ubu bwabagaho, habagaho isoko bagurishamo abantu. Ubwo rero habagaho n'abacuruza abantu bakabajyana mu masoko. Iyo waguraga uwo muntu rero, hari igihe umuntu yabaga harimo abacuruzaga abantu cyangwa se akamutunga, kuko umuntu atunga imodoka ye akayigurisha n'undi cyangwa itungo rye, umuntu afite agaciro kameze nk'akitungo. Uwo muntu wabaga yabaye imbata, hari igihe yabaga byaratewe n'uko yabuvukiyemo, ugasanga ari igihe abaga uri imbata n'umwana akaba imbata n'umugore wawe n'abazagukomoka akaba ari imbata. Nta gihinduka, uri imbata yabuvukanye. Kandi igihe wabaga imbata warashimuswa ahantu ukagurwa, kakujya kwa Yosefu yagurishijwe mu isoko. Hari ukundi wabaga imbata bitewe n'amadeni urimo utabasha kwishyura, nk'uwo muntu akakubwira ati ntiwanyishyura ariko ngwino ube imbata yanjye. Muri byinshi rero byabaga ku mbata ni ikimenyetso, washyiragwaho ikimenyetso bakagutobora amatwi, bakagushyiraho ikimenyetso cy'iherena nka kiriya bajya bashyira ku matungo, kugira ngo ukubonye wese amenye uri uwo kwandi, amenye uri uwandi. Icyo gihe rero wabagaho ntawari wemerewe gutekereza, wari wemerewe gukora ariko akora ibyo bwiwe utakigenga. Ibi rero Pawulo abivuga ngo ndi imbata, nawe yifata nk'uwafashwe. Kuko kandi wabyibuka ko Pawulo uburyo yakijijwe
yagiye mu ivugabutumwa afite amacumu n'ibihira agiye kwica abakristo. Kristo amufatira mu nzira, aramufata aramuboha, arangije amugira imbata, mbese arangije aramudeturuna deturune, akora icyo bita mu Faransa ngo demituru, kuvuga ngo yajyaga imbere aramugarura. Imana iramufata ku ngufu, imutereka mu murimo wayo, imumenyesha amakuru yose abantu abambere n'abanyuma n'abandi, azabyivugira Pawulo mu zariko tuzasoma zo kumumenyesha uwo ari we. Kuvuga Pawulo arangije aravuga rero ati, sinjye uriho ni Kristo uri muri njye. Aza kubisobanukirwa amenya ko yafashwe mateka, yafashwe bubata, ntacyo yabihinduraho. Yafashwe mateka, yafatiwe ku rugamba, agiye gukorera Kristo. Yavuga rero ngo Pawulo indimbata ya Kristo, kandi avuga ngo yabiherewe. Yabiherewe niko avuze ngo kugira ngo yizeze intore z'Imana, azamenyeshe ubwenge n'ubwiru bw'ukuri buhuje no kubaha Imana. Nawe ugomba kumenya Imana yagufatiye iki, yagufashe ngo bigende bite. Ese uriyobora cyangwa uyoborwa na Kristo n'ijambo ry'Imana? Reka nkubwire ko Imana aduhaye umwuka wayo udukura mu bubata. Bibiliya ivuga ngo ntabwo twahawe umwuka w'ububata, twahawe umwuka udutakisha ngo turi aba data. Umwuka wera ikintu yaje gukora, yaje kudukura mu bubata bw'icyaha n'ububata bwa Satani, akadukoresha imirimo Imana ishaka, atumenye, adufashe kubwira abantu ubwiru bw'Imana, iby'Imana ishaka. Bashuti y'umusaraba, nyemerera wemere ubimbata ya Kristo, n'ubundi yaragufashe akagufata wese, kariho gufata igice ubimbata ye. Mwimbyira avuze ngo sinkira uwanjye arantegeka, gushora byose arandinda, nkimizeye nta wa munyaka. Imana iguha umugisha wemere kubimbata ya Kristo, ukora ibyo umwami ashaka. Bibiliya ikavuga ngo urumara kurya umwami ashaka azaba ingororano zikomeye. Abakristo nicyo ni bahamagariwe gukora ibyo Imana ishaka, no gukoresha imibiri yabo ibyo Imana ishaka. Imana iguha umugisha. I'm a prisoner of hope, bound by my faith.